kurangira abapolisi zahageze ariko nsomye kamwe gusa ariko irebye usanga yuko abaturage babashonje bakene ariyo mpamvu ubona babanyagatanwa batwara ibintu gutyo uko biboneye mbese babyishimye usanga benshi ari abakene cyane bashonje ntabwo mushobora kwigura byari ku buryo muzoranyiza izi minitsi rero byeri buriya nanjye mu nzoga kandi ndayigura ariko byeri irahenda nk'iyo tubajije nk'abakuriye burarirwa batubwira ko leta y'u rwanda irasoresha amafaranga menshi cyane ku buryo bavuga ngo ririya cupa rigura 800 baramutse bapfunguje byibura kimwe cya kabiri cy'umusoro ku buryo ririya cupa ryajya rigura 500 umuturage wese akabasha kubona iyo nzoga akayigurisha umuntu uteka nk'impanuka itewe n'iki iyi mpanuka rero ibanjye mbibona buriya ikintu kibitera cya mbere izi kamyo zipakira umuzigo urenze ubushobozi kuko irebye nk'imodoka ziva hanze umuzigo twavuga ko bawugabanyije nk'amoko abiri ariko hano mu rwanda ikamyo nk'iyi iracyapakira ibintu birenze umuzigo noneho yakata cyane hano kuko wahita hatoya yakata bigahengamye iyo bihengamye rero ku ruhande rw'imodoka urabona ko haba hasigiye hagiye harimo n'imyenge atari kontineri bituma ibyo basudiriyeho bihita bicika umuzigo ukarusha ingufu ibisudiriyeho noneho ubwo inzoga zigahita zimeneka kuko nk'iyi modoka bigaragara ko ngewe nk'izo nzi iyi ni nk'iya gatatu izo nzi ikibazo ni icyo ko bapakira umuzigo munini cyane ariko ikindi mwadusabira bazapunguze umusoro nka burarirwa urabona ko ari uruganda rufatika hano mu gihugu kandi rwa kera bapunguze umusoro noneho abaturage babashe no kwigurira inzoga urabona ukuntu abaturage banya isaa sita n'iminota 25 kuri uyu wa kane nibwo imodoka ya burarirwa yari ipakiye inzoga bivugwa ko yari igiye kunywa amavuta kugira ngo ikomeze urugendo igenda itanga inzoga mu bice bitandukanye by'umujyi wa kigali yaje kugera muri rompo yo mu kanogo urugi ruza kwifungura ubundi izi nzoga zimeneka mu muhanda abaturage batangira gusahuranwa bashaka izo binywera kuko abaturage bahise bashoka muri aya makesi ya mitsingi buri wese agatwara amacupa abashije ibyo bamwe mu baturage bavuze ko hari abagiye banirukankana amakesi nk'aho ari imburuburu ngahari ntibabiterwa n'uko byeri igurwa n'umugabo igasiba undi gusa barira yo kwareka ngo kubera yuko polisi yatabaye bwangu ikabakoma mu nkokora imyaka murabona nyine yari ivura igipa cy'ikaserompuwe icyo gihe kiracega igicitse rero amakesi agwa muri runo ruhande ntabwo biteje ikibazo ikibazo cyo cyabaye kuko urabona mutiyaje abaye nyinshi mu muhanda n'imodokari urabona ko zateje akavuyo urabona ko byateje jambo mu muhanda ushishoje urasanga ni uko urugi rutabikinze neza ni imodoka ishaje urabona biteneje urabona inzugi zirashya bazi isudire yayo yari imaze igihe nibyo byabiteye noneho kubera ko ari yari no gukata byahengamiye uruhande rumwe bituma n'urugi kubera ko isudire yayo ishaje imaze igihe bihita bicika bihita bimanuka hari akabyeri musomye se kaduri twazimye ariko polisi zageze byihuse nyine ni ukuvuga ngo polisi yakoze umuntu ukora tumye tutanywa kabisa umuntu atungaye mayo tubiri gusa ariko iyo tubanywa dutanu byari kuba ari bizima byari kuba ari bizima polisi wanjye aho ni sawa ntabwo byaba bisa nyine kubera ko polisi yirutse yihuse iyo polisi itinda mu gake nibwo mwari kujya ubwo bari kwishima nyine nanjye bari gusanga ubu meze fresh kabisa amahoro yego wowe akabyeri uragasomye akabyeri rero nanjye mpaciye nsanga bisa nkaho bigiye kurangira abapolisi zahageze ariko nsomye kamwe gusa ariko irebye usanga yuko abaturage babashonje bakene ariyo mpamvu ubona babanyagatanwa batwara ibintu gutyo uko biboneye mbese babyishimye usanga benshi ari abakene cyane bashonje ntabwo mushobora kwigura byari ku buryo muzoranyiza izi minitsi rero byeri buriya nanjye mu nzoga kandi ndayigura ariko byeri irahenda nk'iyo tubajije nk'abakuriye burarirwa batubwira ko leta y'u rwanda irasoresha
amafaranga menshi cyane ku buryo bavuga ngo riya cupa rigura 800 baramutse bapfunguje byibura kimwe cy'akabiri cy'umusoro ku buryo riya cupa ryajya rigura 500 umuturage wese akabasha kubona iyo nzoga akayigurisha umuntu uteka nk'imanuka itewe n'iki iyi mpanuka rero ngibanjya mbibona buriya ikintu kibitera cya mbere izi kamyo zipakira umuzigo urenze ubushobozi kuko irebye nk'imodoka ziva hanze umuzigo twavuga ko bawugabanyije nk'amoko abiri ariko hano mu Rwanda ikamyo nk'iyi iracyapakira ibintu birenze umuzigo noneho yakata cyane hano kuko wahita hatoya yakata bigahengamye iyo bihengamye rero ku ruhande rw'imodoka urabona ko haba hasidiye hagiye harimo n'imyenge atari kontineri bituma ibyo basudiriyeho bihita bicika umuzigo ukarusha ingufu ibisudiriyeho noneho ubwo inzoga zigahita zimeneka kuko nk'iyi modoka bigaragara ko njyewe nk'izonzi iyi ni nk'iya gatatu izonzi ikibazo ni icyo ko bapakira umuzigo munini cyane ariko ikindi mwadusabira bazapunguza umusoro nka Burarirwa urabona ko ari uruganda rufatika hano mu gihugu kandi rwakira bapunguze umusoro noneho abaturage babashe no kwigurira inzoga urabona ukuntu abaturage banyagataniwe gutya bigaragara ko iyo umuturage utabasha kwigurira rino cupa kubera iki kubera umusoro uhanitse musore nawe uragasomye agacupa ntabwo twagafashe neza wowe nk'uducupa tunga utambaye nyine nabwo nari nkazize baranyirukankana bangeze pfi abandi bakwirukankanye aha nubabona bakwica bahise badupfobesha nyine turabyihorera ubumuva aratwegezeho nakujyayo ko byagenze nta kundi nta kindi kibazo gihari nyine ubu nitugira amahoro bikahava nta n'umuntu uhakomerekeye turashima nuko nk'uko bimeze ariko kubw'amahirwe ntawe uhasize ubuzima cyangwa yakomerekeye nawe twese turi bazima uwabashije kukabona yankweye utabonye arataha iwabo nta kundi niko bimeze ariko muragasomye urumva ngo twatwijije neza neza nta n'ukongera kugura ubusobanuro ngewe itagera bwa rubukwe byari kuba rubukwe kabisa amakaze yagiye byatari umuntu azinga ushobora kutafashisha tugusanira n'icyesi icyesi nawe nabonye ubwego bateruye abari barimo kuzirukanka nagenda mbaka nibade polisi bakomye mu nkokora abari barimo kuzitwara babahagaritse ikamyo barangije barefuga gaho batangira kugenda babuza gutwara amakaziye nibyo murakoze cyane umukozi wa Burarirwa watabaye bwangu yirinze kugira byinshi adutangariza ariko asobanura hino kamyo yari ivuye naho yari yerekeje nitwa Ntwari Darling Ntwari Darling nanjye nshinzwe umutekano muri Burarirwa nkora muri Burarirwa nanjye nibonye uko bibonye mu kanya ari mu Gisenyi ubu yari igiye kunywa esanse yari kuri station Maxi natwe duhuye n'impanuka rero nibyo nanjye kureba nanjye nk'umuntu bamwe mu baturage baravuga ko ngo ahanini biterwa no kuba izi kamyo zipakira ibirenze ubushobozi bwazo byaba ari ukuri nibaza yuko ayandi makuru mushaka dufite inzego zibishinzwe muzakomeza kuvugana nazo murakoze kandi nk'ibyangiritse birangana iki kugeza uyu mwanya turacyari mu mibare nyuma y'iyo mibare ntabwo turamenya umubare w'ibyangiritse n'ibyo turimo mu kanya turaza kuvugana utwaye iyi kamyo yitwa nde ari ahangaha mu bushake sindamureba niwe namushaka aha ntabwo byari byoroshye kufata amashusho bitewe n'uko bamwe mu bavugwaga ko ari ba nyiri iyi modoka batahwemye kudushyiraho iterabwoba ngo two gufata amashusho ndetse bakanga no kugira byinshi badutangariza kuri iri terabwoba bari barimo gushyira ku itangazamakuru
Njesu zindini. Muru mnyamakuru. Okay, nasa. Turafata makuru. Nasa yao kumuza. Fotora no, neho wabifata. Wanuongi ime. Ngatila ime. Fotora. Ime nini. No, nesu meri. Kuri kunga anga. Umunuga makuru. Umba mbugi. Singa anzira mbugi. Nina reka kunga anga. Oya singuka. No, nesu kunga anga. Singuka. Nina anga rei. Oya. Kugeza ubwo twakoraga iyi nkuru twari tutaramenya ingano y'ibyamaze kwangirikira muri iyi kamyo yaba inzoga za mitsingi zamenetse ndetse n'ingano z'ibyo yaba yemerewe gupakira dore ko abaturage batahwemye kuvuga ko icyaba cyateye impanuka no kuba ngo imiryango yo ku mpande yari ishaje no kuba ikamyo ngo zipakirwa ibirenze ubushobozi bwazo akaba ari kimwe mu bitumiza imodoka zikunze kugaragara mu mihanda zamenye ibyo zari zikoreye ubwo burarirwa cyangwa se banyiri uyu muzigo bazagira icyo badutangariza tukaba tuzabibagezaho mu makuru ya Chata BTN TV mu Kanogoho mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Pape.